agakiza k'Imana we nzakagendana. Amazina yanjye banyita Papi. Nkabanje nkabamaze iminsi nsengera COVID. Ugize ngo ariko uyu munsi naje gutegereza ndavuga ati kanze dusengane dusengere COVID cyane. Okay, sibyo munsi mwamfasha tugasengera COVID. Ikagenda igatumuka igasubira iwabo. Haragira icyo mbona kiri kureba mbabwiye ngo muhume ngo dusenge. Nkagifata. Nari munkuye mu mavuta buriya nagira icyo ndi bufate kiri kureba ndakibwira gihise zisengera COVID itumuka igenda. Ready action twagi. Mana ndagushimye. Mwerati COVID mana. Ndakwinginze ngo iyo COVID ifate uyitumure isubize yavuye. Rero mana. Bomba clan. Okay, narengeze ngo hari umuntu uri kureba dukomeze. Yes we. Mana ndakwinginze. Abantu bose bige gukaraba intoki. Bajye bazinoza mana. Iyi COVID ifa ku ntoki z'abantu he gutumuke isubire igi wabo. What? It was at this moment. Papa cyangwa urimo urarebye. Kuva kera ka papa cyangwa kakundaga kurebe. Ubusa mana turakwinginze dore na rock ugize ngwi rock urumurareba iki koko mana akazi ko gusenga ndabona kanani ahubwo ngiye igihe nasengere COVID kaba yanze kugenda mana uno muntu ngiye kwicururiza urwago